Когда мы начали по Мугарагару, утащили начало Митуэри, там по Мутугуту Варугандо, сукувуга ко Китарги Санзгу и Гиппера, ари по Чимусту по Мугарагару. Амашили Монгу! Mudugudu wa Rugando heri mu kagari ka Musave murenge wa Bumbogo ho mu karere ka Gasabo watangije ku mugaragaro gahunda yiswe operation nange birandeba ubukangurambaga bwa mitiweli ni igikorwa cyabaye ku wa kabiri tariki 24 z'ukwa gatanu 2022 ku nsanganyamatsiko igira iti ikimina cya mitiweli inkingi yo kwishyura ubwisungane ku gihe. Umuyobozi w'akagari ka Musave Gatsinze Jean Claude avuga ko iyi gahunda itangijwe nyuma y'uko abaturage bo mudugudu nabo bari barishyiriyeho uburyo bwo kunganirana muri mitiweli, bityo ubuyobozi bukaba buje bunganira no gushyira ku murongo ibyo bari basanzwe bakora. Rero najya rwose pasabe n'abajyanamayobozi baje kudufasha muri gahunda yo gutangiza by'umwihariko ubukangurambaga bwa mitiweli butari busanzwe hari yubina ariko roho bitashyizweho n'abayobozi byashyizweho n'abaturage ubwabo bakishyira hamwe bagashyiraho iki ikibina aho batugishyiraho amategeko ariko n'ubuyobozi bwanjye bavuga ngo iyo noto cyangwa ibyo bitekerezo by'abaturage reka noneho ubuyobozi tubahe umurongo tubishyigikire tubitangize ku buryo na wa muntu wo hasi azaza igiceri cya 300 akishyura iki mitiweli umwaka ukajya ushyira Rugando ukashira nkuko tugiye kujya muri 2023 mwebwe mushaka 2023 hari umuntu waje hano ushaka ko tumukura ku cyiciro cy'iwabo aravuga ngo twebwe ngo turimo gushaka mituweli iwacu 2023 yavuze ntabwo ushobora kujya mu muhanda udafite mituweli. Rero nkuko mwabibonye umujyi wa Kigali icyo ushatse kuvuga ashaka kubabwira utuntu nihuta burije ikintu cya mbere mu kagari kacu ka Musave by'umwihariko Rugando abayobozi b'imidugudu barangije kwishyura mituweli na komite z'imidugudu abayobozi b'amasibo kumvikanye itariki ni muri iyi minsi si byo bayobozi tubiziranyeho ntabwo ndi mwebwe ni bo muri abantu bakomeye ntabwo ndi icyo dushaka rero turifuza abacuruzi bose iminsi muri iyi santire hari abahari birango nira arahari bose iyo misaje iduhe iminsi kuba afite mituweli. Umuyobozi w'umudugudu wa Rugando watangije igikorwa na Zinda Karisi avuga ko bashyizeho agasanduku ko gukusanya mituweli bise gira ubuzima nk'uburyo bworoshye bwo gutanga mituweli kandi bose bafatanije aho bagenda bizigama buhoro buhoro hatagize n'umwe usigara inyuma mu gihe cyo kwishyura mituweli bose bakaza barishyuye 100%. Abaturage twaganire bavuga ko bishimiye iki gikorwa bagezeho bagashimira n'ubuyobozi bukomeza kubaba hafi mu bikorwa bitandukanye bibateza imbere. Barahira Damascene umukozi ushinzwe ubuzima n'isuku mu murenge wa Bumbogo avuga ko iki gikorwa kigaragaza ko abaturage mu dugudu wa Rugando bazatanga ubwisungane mu kwivuza 100%. Yongeyeho ko iki gikorwa ari urugero rwiza ku yindi midugudu mu kubashishikariza gukora ibikorwa bitandukanye bikangura abaturage gutanga ubwisungane mu kwivuza ku gihe. Twitabiriye cy'ubukangurambaga bwa mituweli hano mu mudugudu wa Rugando ni igikorwa cyiza igikorwa gifite icyo kibuze kandi gifite ko kigaragaza ko gifite intego. Turagira ngo mbere na mbere dushimire abaturage bo mu mudugudu wa Rugando kuba barateguye kikahageze kuri uyu munsi ubona ko igikorwa giteguye kiranatanga n'icyizere cy'uko ejo cyangwa ejo bundi abaturage bo muri uyu mudugudu bazaba bose bamaze gutanga mituweli 100%, ndetse bikanadufasha gukora ubukangurambaga no ku yindi midugudu kugira ngo igikorwa nk'iki ngiki nabo bakigire intego kuko kizabafasha gutanga mituweli mu buryo buboroheye kandi bose bafatanyije. Turashimira rero kagasanduku bashyizeho akabafasha gukusanya mituweli bise gira ubuzima, ndetse tunashimira uburyo kiba bagateguye na komite bashyizeho. Turagira ngo tunabasabe ko banakwigisha n'abandi kubishyira mu bikorwa twese tukazamukira rimwe nk'umurenge kuko bizatuma tugera ku ntego twifuza twese dufatanyije. Rero turagira ngo tubashimire ku gikorwa kiza bateguye
kandi tunabizeza ko igihe cyose bazajya bakenera bafasha kwishyura mituweli haba urwego rwa Centre de Sante RSSB SACCO ndetse n'abandi bose bo bakenera kujyanye n'ibyiciro by'ubudehe turahari kugira ngo tubafashe ibibazo bafite bikemuke batange ubwisungane mu kwivuza batavunitse murakoze cyane Igikorwa cya operasiyo nange birandeba ubukangurambaga bwa mituweli cyitabiriwe n'abayobozi batandukanye bo mu kagari ndetse no mu murenge wa Bumbogo. Operasiyo nange birandeba ubukangurambaga bwa mituweli yatangijwe tariki ya mbere z'ukwa gatanu 2022 ikazasoza tariki ya 30 z'ukwa gatandatu muri uyu mwaka. Ni igikorwa kimuritswe nyuma y'uko umurenge wa Bumbogo ndetse n'umudugudu wa Rugando by'umwihariko wegukanye igihembo mu midugudu yabaye indashyikirwa mu mujyi wa Kigali mu kurwanya COVID-19 muri gahunda yari yateguwe n'umujyi wa Kigali ufatanyije na Polisi y'u Rwanda. Kwanazinda Kariste nkaba ndi umukuru w'umudugudu wa Rugando akagari ka Musave umurenge wa Bumbogo akagari ka Gasabo umujyi wa Kigali. Mu by'ukuri rero nk'uko mwari mumbajije uburyo twagize igitekerezo cyo gutangiza iki gikorwa twakoze uyu munsi kandi buriya aho dushishikariza abaturage b'umudugudu wa Rugando gutanga mituweli rero iki gikorwa cyatangiye ku itariki ya mbere ukwezi kwa gatanu cy'ubukangurambaga aho kizasoza ku rwego rw'ukwezi kwa gatandatu mituweli ku rwego rw'igihugu dushishikarizwa ko abaturage batagomba kurenza ku itariki 30 batishyuye nanone rero ubukangurambaga twakoze aha ngaha habayeho igikorwa nanone kandi kijyanye no na mituweli cyangwa se gusanganira na mituweli kijyanye no kubika ikimina cya mituweli aho umudugudu wa Rugando ugizwe n'amasibo 16 mu isibo yose hatekerejwe ko habamo ikimina cya mituweli ayo masibo 16 nk'uko mwabibonye hariya ndetse ubwo twatangaga ibikoresho abashyitsi bakuru batanga ibikoresho byifashishwa hariya mwabuze udusanduka tune utwo dusanduka tune rero turimo ibikoresho byifashishwa bya buri munsi mu bijyanye no kwandika haba amakayi amakaramu ndetse n'amarati ibyo ni ibyifashishwa ikimina rero kizaba kiri mu mazone ane twakubiyemo y'amasibo 16 amasibo ane agiye afite zone abarizwamo kugira ngo cya kimina kigenzurwe ku buryo buhagije haba amafaranga abaturage batanga tumenye ko abitswe neza muri rusange kandi tumenye naya tumigenzure nayo imigenzo myiza ikimina rero kugira ngo aho tugeze ubu ngubu tugeze ku rwego rushimishije kugira ngo amafaranga atubitse amafaranga ageze kuri miliyoni 1,500,000 ayo mafaranga akaba araza ayo abaturage bazifashisha ibya kimina cya mituweli akaba rero ayo mafaranga azishyurwa ku itariki ya 30 aribwo tuzasoza iki gikorwa twatangiye ubukangurambaga ariko nanone uyu munsi nanone mwabonye n'ikindi gikorwa cyo kwishyura mituweli aho abaturage bandi batari mu kimina cya mituweli nabo uyu munsi wari umunsi wabo wo kwishyura kugira ngo rero muri make muri rusange navuga ngo iki kimina cya mituweli cyangwa se ubukangurambaga buri ku rwego rw'umujyi wa Kigali sibyo ku mudugudu wa Rugando twifuza ko tutazabashyira abandi batigira ariko tutazabashyira bacu nabo basanga turi mu bindi sibyo ariko mu byo murakoze cyane rero niko bizimugoroba mwiza ari ibintu byiza dushimira n'ubuyobozi bw'umurenge wacu